Nahuye n'umugenga w'ibihe, Yesu utabura uko abigenza, avuga rimwe byose biremera. None igikombe cyanjye kirasesekaye. Inyuma y'ibihe aruta itangiriro, nubwo ibihe byahinduka we ntibimukoraho, Yesu arakora. Hari message ya mbere twakiriye turi gusohora flyer, umunyamakuru umwe arandika ngo tujye kwipima muri arena. Iryo jambo naje bazaga nka batandatu, no Mana nitadukwira iriya salle turapfa, turashe, turapfa, turapfa. Ariko hari n'ubundi buhamya twakiriye ntari buvugira hano, ariko bukomeye. Bukomeye. Ko bukomeye, ni mvuga ngo bukomeye mu byumve mbigize ubwira, ariko mu byumve ko ari ubuhamya bukomeye. Nubwira ntuvuge détail, ariko ushobora kuvuga ati ok, sawa, reka tuvuge. Tuberetse. Ariko ni ubuhamya twakiriye bw'ikintu cyabayemo hari, kandi narababwiraga ariko hazaba njyewe ikintu. Ndimo kumva hazaba ikintu hariya. Kandi Ndimo cyarabaye. kumva mbere nkabivuga n'abanyamakuru nkavuga nti nyamara hari ahantu no muri press conference narabivuze, ngira ngo Basuhuje mwese abadukurikiye, abari hano mu Rwanda namwe muri hanze y'u Rwanda. Tubashimiye ko mudukurikiye muri aya masaha y'ijoro, igicuku cyangwa mu gitondo cyangwa ku manywa, mwebwe mubana natwe umunsi ku munsi. Turi ku kibuga cy'indege mpuzamahanga cya Kigali hano i Kanombe, turi kumwe na Ben na Chance nyuma y'igitaramo cy'amateka baduhaye cya Pasika. Twarishimye, twaranezerewe, twarahimbaje Imana, twarabyinnye, turasirimba ku munsi wa Pasika, twizihiza izuka ry'Umwami wacu Yesu Kirisito cyangwa se Yesu Kirisito, turaririmba zaburi zacu tuzibyinira hariya. Ubu turi ku kibuga mpuzamahanga rero hano i Kanombe, aho bagiye gukora urugendo rwerekeza ku mugabane w'i Burayi muri tour bafite mu bihugu bitandukanye, mu bitaramo bizatangirira mu Budage. Ngira ngo baduhaye message ya thank you ku bw'igitaramo, ariko ntabwo twabumvise babitwibwirira kugira ngo banatubwire uko ibindi bitaramo biteguye. Ndabizi neza ko Chance ririya joro yashimiye Imana arishima, ndabizi neza ko Ben ririya joro yarishimye ashimira Imana ko igihe cy'imyiteguro bari bamazemo iminsi, bande bafatanyije nabo kugira ngo uyu munsi baze kubashimira banatubwira n'ibitaramo bikurikira. Ben, muraho neza? Muraho neza. Ntangiye mbabwira congratulations. Thank you so much. Mwaduhaye igitaramo cyiza, abantu baranezerewe. Mwakoze Imana gukurikirana. ihimbaze. Yego. Imana ihimbaze. Imbamutima zanyu rero ni izihe? Mwakoze igitaramo kuzuza BK Arena, kuri mwe ni ubwa mbere byari bibayeho. Ni ibintu bamwe batekerezaga ko bigoye, ariko byarashobotse, byaragaye. Chance, uriyumva gute nyuma ya kiriya gitaramo? Ni bande ushimira? Uriyumva gute? Ndashimira Abanyarwanda bose muri rusange, abantu bose baje mu gitaramo ndabashimira cyane, kuko ntabwo byoroshye. Umuntu abeshya ngo ntabwo nari nzi ko bizagenda kuriya, ambeshya. Ntabwo byari byoroshye, ntabwo kuzuza iriya salle byoroshye, ariko byarabaye. Ndabishimira Imana cyane mbere na mbere, hanyuma ngashimira abantu bose b'Abanyarwanda n'Abanyarwandakazi bitabiriye kiriya gitaramo. Hari message ya mbere twakiriye turi gusohora flyer, umunyamakuru umwe arandika ngo tujye kwipima muri arena. Iryo jambo naje bazaga nka batandatu, no Mana nitadukwira iriya salle turapfa, turashe, turapfa, turapfa. Ariko si ukwipima urukweto, si twaragushyiramo amasogisi tukarukuruta. Sha, turapfa kasi. Noneho abantu bavuga ngo tujye kwipima, none nibitadukwira none abanyamakuru muri izi ukuntu bimeze, Yego. turabakizwa n'iki? Ariko Imana yo kabyara yo kabaho irahaba. Irahamagara imihanda yose, iradutabara, abantu baraza. Muza, ni ukuri ndashimira Imana, ariko nshimira n'abantu bose bitabiriye kiriya gitaramo. Kuri Chance yaranezerewe, arashimira abantu bose bitabiriye kiriya gitaramo. Then ku munsi w'igitaramo imyiteguro nabwo yari igikomeje, haba mu myambarire n'ibindi. Chance aza kuri stage yambaye iki? Niko mwari mwabipanze? Bera gutunga, ndumva harimo agace nabonye. Nari nzi kuyemo ngeze hagati. Eh? Yakuyemo inkweto, urumva nyine umuriro wamanutse. Byatewe n'iki? Yabanje kugera kuri stage, urumva, ariko iryo tangazo ntanaritanze mbere. Itangazo pe. Itangazo ryo kutambara. Gusa nuko we, twe twararitanze ngo hanyuma nawe risa nkaho rimuciyeho. Njye natanze itangazo kare, ndababwira ngo abantu b'abadamu n'abakobwa muri kiriya gitaramo birinde inkweto ndende. Iryo tangazo nagiye ndi 25 na 26. Hanyuma kuri 2 no kuri 3 tuzaba turi muri Sweden. Aha hanyuma bwa nyuma finale tuzasoreza Belgium. Ubwo ni ku itariki 9 no ku 10. Ubwo tuzaba turimo twitegura kugaruka. Ni uku nguku niko gahunda iteye y'ibitaramo. Kandi wa muriro dukuye muri BK Arena turawutwaye. Turawutwaye, abantu bari hariya mutwitegure cyane. Twaje ubu turi kuri airport. Yeah. So hari ibitaramo numvisemo Norvège, ni ibitaramo bibiri? Tuzakora igitaramo kimwe, hanyuma ahandi ni muri church. Ahandi ni muri church tuzateranira. Hanyuma muri Belgique naho? Belgique naho. Naho ni bibiri. Ni igitaramo kimwe, hanyuma Sunday tugateranira muri church. So ubwo murajya kugera twabonye n'izindi information ziri extra. Igitaramo cya mbere ni mu gihugu cy'Ubudage hitwa Hanover. Nkunda kwira ibitaramo by'abanyarwanda cyane. Hari muri Suède, hari muri Norvège, hari no muri Belgique. Mwumvishe uko biteguye. Ibirenze ibyo murareba kuri Ben and Chance Official kuri Instagram, n'ubundi haba hariho gahunda zabo. Nibagera no muri airport mu Bubiligi, byose turakomeza kugenda tubibona. Mu ndirimbo mujyanye rero, nihe mufite amatsiko kubyinira abantu no kubabyinira? Oya, ni ukuvuga ngo tuzahera ku zabanje tugeze ku z'uyu munsi. Urabona za buri muyiririmbanye. Nawe. Oya, ubushize twayiririmbye muri round ya mbere. Oya, muzayiririmbe mbere mwinjira. Tukinjira. Nabyo twabikora. Ntabwo wahura n'abantu ngo uhite usimbuka, kuko zaburi nta muntu ugomba kwirirwa yicaye. Ntabwo rero wahura n'abantu ujya bwa mbere ngo muhite musimbuka. Igikombe cyanjye noneho cyo kije kimeze nabi cyane. Igikombe cyanjye. Bigomba guseseka. None se mujyanye ijisho ry'umuturanyi cyangwa murarisize? Ntabwo twasiga, wowe wagenda usize Wasize ijisho. ijisho se? Ntabwo wasiga Ninde ijisho. uzadusemurira mu Budage? Turaritwaye, ni ukuvuga ngo tuzadukoresha tuzakoresha ururimi rwacu, hanyuma nasemura azasemura mu Cyongereza. Azasemura mu Cyongereza, Ikidage? Oya, twe tuzajya tuvuga ururimi rwacu. Muririmbira Ikidage abantu akantu ntabwo gatoya dusezera abantu kugira ngo tubarekure namwe mujye gukora check in. Avuga rimwe byose biremera, none igikombe cyanjye kirasesekaye. Ibindi ni ugukomereza Germany. Yeah, turakomereza Germany. Yesu arakora, Yesu arakora. Iyo gusoreza. Atuye inyuma y'ibihe, aruta itangiriro, nubwo ibihe byahinduka we ntibimukoraho, Yesu arakora. Kandi nyine ubwo ni ukuvuga ngo Yesu arakora ni Germany. Ako gace niko tubaye. Bon voyage, Ben and Chance. Murakoze cyane, Imana ibahe Murakoze cyane, umugisha. Imana ibahe umugisha. Tuzabakumbura ariko ntituzatinda. Yego. Iryo tangazo nagiye ndivuga ahantu henshi. Nushaka kubera ukaza ushaka kuzambara witwaze utundi Uzambara hagati. Uzitwaza ntugeramo imbere mu gitaramo, ukuremo ushyiramo izindi ngufi uhimbaza Imana. Njye nibagiwe kwitwaza rero. Nawe ni uko byamugendekeye. Noneho kubera ko yibagiwe kwitwaza kandi rero ahita akuramo. Ben, ni iki cyanyuze umutima wawe muri iriya joro ry'itariki ya 5 kuri Easter Celebration Music Gathering? Ibyo twabonye twarebeye nyine mu by'amafoto, muri video, ariko ku mutima Pastor Ben yumvaga? Mu by'ukuri ndanejejwe n'ibintu bigera nko kuri bibiri binini. Icya mbere, mu by'ukuri ndanejejwe n'abantu batwitabiriye, abantu baje mu gitaramo bwinshi, iriya salle yuzura, byonyine bidufitiye umunezero. Iyi cyaje rero kunyica burundu. Noneho ndavuga nti noneho birangiye. Eba, ni ukuvuga ngo ni umunezero wabayemo wanatumye mu by'ukuri tunabona n'abantu bakizwa. Muri ririya joro twabonye abantu bagera kuri 270 bakijijwe. Mu by'ukuri icyo cyari icyifuzo cyacu, kubona ubutumwa tuvuga bushobora gukura abandi bantu mu mwijima bukabazana kuri Yesu. Uwo ni wo munezero wacu. Icyo cyaranejeje cyane, ariko no kureba nyine ukuntu abantu barespondingaga ku ndirimbo. Twateraga indirimbo, abantu bakatwakira tugitangira, ukabona rwose harimo umunezero. Hari n'ubundi buhamya twakiriye ntari buvugire hano, ariko bukomeye. Bukomeye. Ko bukomeye, ni mvuga ngo bukomeye mu byumve mbigize ubwira, ariko mu byumve ko ari ubuhamya bukomeye. Nubwira ntumvuge détails, ariko ushobora kuvuga ati: "Ok, sawa, reka Tube tubiretse. Ariko ni ubuhamya Sinakabaye. twakiriye bw'ikintu cyabayemo hari, kandi narababwiraga ariko Hazaba njyewe ikintu. ndimo kumva hazaba ikintu hariya. Kandi Ndimo cyarabaye. kumva mbere nkabivuga n'abanyamakuru nkavuga nti nyamara hari ahantu, no muri press conference narabivuze, ngira ngo mvuga ko ndimo kwiyumvamo ko hari ahantu hazaba ikintu kidasanzwe. Ariko nyine nkurikije ubuhamya nakiriye, hanyuma nkagerekaho abantu bakijijwe bangana kuri n'umunezero wari muri kiriya gitaramo, ndavuga nti koko iki kintu rero nicyo Imana yambaye. Muri backstage twabonye umuntu witwa Masengo, bishop wanyu, umubyeyi wanyu. Gospel yose navuga ngo yose yari yahagurutse, ntabwo navuga umwe ku wundi, ariko muri backstage umuntu witwa Masengo nabonye abasenga, nabonye asengera performance yanyu mbere y'uko mwinjira. Baho no na Pastor Julienne Kabanda arigisha. Hari ibintu byinshi twe twagiye tubonesha amaso, ariko kwipima BK Arena byatanze feedback kuri couple yawe. Muratubwire ni amasenga basengera uko bumvaga bimeze. Ni ukuvuga ngo bishop wacu we yahereye kera adusengera, akimara kubona, tukimara kumubwira ko turimo gutegura, yahereye kera adusengera, tugenda tuganira, tumubwira uko aho imyiteguro igeze, yakomeje adusengera. Buriya rero mwabonye yadusengeye byari inyuma ahubwo y'igitaramo, yari aje gushimana Imana Byose natwe. buriya. Yari aje gushimana Imana natwe ku by'Imana yari yakoze, kuko yahoze abisengera mbere, twese hamwe dusenga. Noneho uriya mwanya rero yari aje gushima. Ariko mu by'ukuri gukorera igitaramo mo hariya byatweretse ko mu by'ukuri byose bishoboka.